ibyambayeho nagahuma munwa. Aribyo ngiye kubabwira. Yego. Twakundanaga nzi ko ari umusore, ntazi ko ari umugabo wari ufite urugo. Yari umugabo ufite urugo. Yari afite umugore wundi utarajya kubyara. Iryo joro naraharaye, irindi joro rindi rya kabiri. Niryo nahuriyemo n'ibintu bindi ngiye kubabwira. Ndamusuhuza arambwira ati se Oliva wabonye sister. Ndavuga nte ni nta kibazo. Nireka njye guteka kugira ngo arye. Ndamanuka ngenda ngiye kuzana agafanta ko kunywa. Inje nsanga bararyamye. Yarambwiye ngo ni mushiki wiwe. Inje nsanga bararyamye bari kuburiri bararyamye. Ndamubaza se ibi ni ibi kuno umudada ngo twakundanaga ngo narindi kumusezeraho. So ako kanya nahise njya mu cyumba nibaza ibintu byabereye kuburiri biranyobera. Ndavuga se uburiri babusutseho amazi byagenze gute? Nibwo nagiye gute? Nibwo nahise mfata amashuka ndagenda ndarayatarampa njya kuyamesa. Nibwo noneho natangiye kubona umugabo icyaricyo. Ntabwo nigeze mbona urukundo rw'umugabo. Sinzi nimba n'abagabo bagira urukundo bakunda. Noneho nasigaye ngiyemeze nk'umuyaya wo mu rugo wo kwitwa gufuri ipantaro yo kugira ngo mbone aho kurara, aho kuba. Ntabwo yaguhahiraga? Ntabwo yajyaga mpahira. Yasigaga ibiceri 200 byonyine gusa akabisiga ku meza. Yaza yasanga ntabifashe akabishyira mu mufuka agafata ibindi desa bishyashya akabihashyira. Ndihangana uko nguko. Yagarutse avuye aho ngo ku gisenyi baramutoboye amatwi afite yambaye amaherena. Yarabaye umustari. Hey. Yabi ndi bituma umustari banasize hano ku nzara. Ni ukuvuga ngo rero uwo mugore babaye ngiye nk'aho ndi igikoresho cyabo cyo kuba nabasha kubyara. Ushatse kwiyahura? Iyi nashatse kwiyahura. Kugeza n'uyu munsi ntabwo uzi niba koko abagabo bagira urukundo. Ni ukuri kuyera reka nkubwize ukuri. Nta rukundo bagira. Ruriya rusengero rwo kwa Rugamba, ruriya Rugamba aranzi cyane. Hariya ku Gisozi hari hasi kwa Rugamba. Rugamba aranzi cyane. Fera abantu bita mu gishoferi banyitaga Rupira. Mu gishoferi ubona hagati? Mu gishoferi cya Kagugu. Banyitaga Rupira. Nabashimiye mwese badukurikiye ku Sezano TV ni byagaciro gakomeye cyane kwa mugarutse kwa natwe umwanya nk'uyu nguyu. Reka nshimire inshuti zacu ziri hano mu Rwanda, abari i Burundi turabizi ko badukurikiye muri benshi cyane, ndetse n'abari muri diaspora mu bihugu bitandukanye. Reka mbabwire ngo amahoro y'Imana abe muri mwebwe. Kuri kamera murabizi rero ku Sezano TV tubazanira ibiganiro bigiye bitandukanye. Uyu munsi hari umutumirwa turi kumwe, ni umumama hano rwose turi kumwe. Nishimiye kubana nawe ku Sezano TV. Murakoze cyane. Amakuru ni meza. Murakomeye. Turakomeye cyane. Reka badukurikiye bagirwe umugisha wo kumenya muri tujye kubana muri ikiganiro. Nitwa Kabazindu Oliva. Oliva. Yego. Nari mvuze ngo ni umumama. Ndi umumama. Uragaragara nk'umumama byo. Ndi umumama w'abana babiri. Umutware nawe yitabye Imana. Yego. Ni ukwihangana ku isi niko bimeze. Niyo nzira ya twese. Yego. Natwe rero badutegereje. Gusa iki ahubwo tuba tugomba kuba amaso kuko tuba tutazi umunsi n'isaha. Yego. Umuntu ashobora guhita yibaza Oliva ni muntu ki? Atubwiye ko yego ari umumama, ariko Oliva mu buzima busanzwe akora iki? Ubundi hano tumenye ko twakira abavuga butumwa cyane. Se ubundi runo umuvuga butumwa mu buzima busanzwe? Mu buzima busanzwe ndo umuvuga butumwa, ndo umuririmbyi. Urumuririmbyi, urumuvuga butumwa. Yego. Uri make ukunda Imana? Nkunda Imana cyane. Yego. Yego. Ukunda Imana rero banza uhituragize noneho tubone kwinjira mu kiganiro. Reka twubahe Imana dusenge. Kubara ku cyambere no gusenga. Yego. Mana turagushimye, turaguhimbaje. Tugushimiye neza n'urukundo rwawe. Tugushimiye ko waturinze tukaba tugeze isadume ku mwuka wazima. Waturindiye mu ntambwe zitandukanye z'isi. Nushimwe kandi uhabwe icyubahiro. Nyiringabo Imana tukuragije kino kiganiro kugira ngo uru rukubane natwe. Imbaraga z'Imana zikibeho, ubudahangarwa bw'Imana bukibeho. Nyiri bihimana ntabari twebwe ahubwo izina ryawe rimanuke riganze. Turagushimiye ko ugiye kubana natwe, ugakorana natwe iby'ubutwari mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Oliva, uratubwiye ko uri umuvugabutumwa, ndanabibona witwaje Bibiliya. Yego. Ariko iyo Bibiliya isobanuye iki kuri wowe? Bibiliya ntabwo njya nyisiga kubera ko Bibiliya ni intwaro yanjye ngendana. Kuko aho ngeze hose mvuga Imana. Yego. Ntabwo navuga Imana rero ngo nze nkubwire ngo Imana gutya ntafite Bibiliya. Nimba ngiye kukubwira ikintu mbanza no kugusomera mu byanditswe. Mbega ubwo ni nk'umusirikare ugiye ku rugamba, ntasiga imbunda. Mba ndi umusirikare ugiye ku rugamba, ntabwo njya nsiga imbunda yanjye. Ahantu ngiye
jewe simbundanje turagendana. Yego. Uti mbanza kugusomera ijambo. Buse natwe uri budusomera. Namwe nababwiriza rwose ntacyo bitwaye. Ahantu hose mbandi mbaniceye gukorera Imana. Yego. Noneho ngaho nirihe jambo ushaka kubwira nk'umuntu ushaka kuba guteza amatwi. Ushaka kuvuga uti reka mvuge ngo nk'intashyo ngo haye intashyo intashyo namuha umuntu ushobora kumbona intashyo urambwe ngo nokumusuhuza namuha zaburi 125 niyo ntashyo naba ngiye kumuha haranditse ngo abiringiye uwiteka abamwiringiye bameze nk'umusozi wa Siyoni utajya ubasha kunyeganyezwa abo ni abantu biringiye uwiteka batigeze biringira ibindi bintu biringiye uwiteka ngo bameze nk'umusozi wa Siyoni utajya ubasha kunyeganyezwa iwo musozi ngiye ngusushanya nk'umukristo uko yageze mu gikombe yageze mu bibazo ntago ajya nyeganyega aba ari umukristo ngiyewe n'uwo umusozi nawe ugeranyije n'uwo mukristo ngo ntago ajya abasha kunyeganyezwa iyi bibazo bijara hama y'intambara ziza arashikama akarwanisha ijambo bita gusenga ryonyine guza yego nawe iyo ibibazo bije intambara zije ikikora no gusenga cyo nkora no gusenga ko gusenga nibyo bimbeshejeho gusenga nibyo bituma nakagasura uri mura kabona kubera yuko napimaga ibiro 45 eh agasura nukubera gusenga eh akagasura kameze nk'uko nukubera gusenga na amavuta y'umwuka wera Imana Imana ikagusukaho amen yego uti napimaga ibiro 45 byagenze gute ku buryo upima hafi byose ubu ntago uri munsi ya 80 ntago ndi munsi ya 80 ni nukubera gusenga Imana yo mwejo Imana sirabyibushya irabyibushya kugira ngo yiciperereza ku buzima bwawe eh kugira ngo yiciperereze eh naribaje ngo none se mana kuki mbyibushye bimeze uko ngo kwirangije irambwira ngo naguhaye umubiri wo kugira ngo wiciperereza ku buzima bwawe uti yiciperereza uciperereza none se Oliver ni kuki Imana yiciperereza hari iki gituma yiciperereza niba ngo ari kubwo hari biba bitameze neza yego niko bimeze yego uburyo abantu hari ibyo babona ariko hari nibyo batabona yego ihisha eh hari ibyo hari biba bihishwa eh hari ibintu bihisha biba birimo ndani noneho rero uramutse ibyo bintu bije ni kumubira inyuma abantu bagufataho ijambo ariko ibyo bintu iyo bikwiberamo wowe ikakubyibushya bituma batagufataho ijambo amen yego noneho ibyo bihishe se ushobora kubinoshera umuntu cyangwa biba ari ibyo ibyo bishye ndabivuga urabivuga hi ndabivuga eh eh ndabivuga kuvuga Imana nago bijya binteresoni kuvuga aho Imana yankuye nkavuga aho Imana ingejeje ntago bijya binteresoni kora ko niwo muri mwana hamarigariwe wo kugira ngo mvuge Imana ibyo biro 45 guheruka kubipima ryari ibyo biro 45 meruka kubipima nyuma y'imyaka 8 ishize imyaka 8 ishize ishize bangu byibushye muri iyo myaka 8 yego muri iyo myaka 8 nibwo mbisengira amatsiko yo kumenya ubwo buzima bwa mbere y'iyo myaka 8 ku buryo warufite imyaka warufite ibyo biro 45 ariko nyuma muri iyo myaka 8 akaba ari bwo uri muri ntabona uri vanya uyu munsi noneho napimaga ibyo biro 45 mfite imyaka 16 napimaga ibiro 65 noneho hita wumva hagati iyo myaka 16 kugera ku myaka 20 kugira ngo ibiro bimanuke bigere muri 45 hita wibaza icyo nari nabaye eh ahubwo niyo matsikoro ndi kugira eh nicyo nshaka kugira ngo nkubwire byagenze bite ni ukuvuga ngo ibyo biro 65 nabipimye nyiri umukobwa ko nari mfite imyaka 16 nabigusobanuriye eh 16 ufite yego mfite ibiro 65 ubwo ntiwari ukiri nko mu ishuri cyangwa wari wararivuye nari nkiri mu ishuri yego yego ndangije kwakunda abana tutajya twumva niko navuga kwakunda uburi umwana ugakorera Imana ariko watangira ibintu byo kwiga ugasa nkaho uparise gukorera Imana ugakorera Imana biguru ntege wari waravukiye mu muryango ukijijwe navukiye mu muryango udakijijwe ni njye nahise mfatamo gukizwa wakijijwe ufite nk'imyaka ingahe nabijijwe mfite imyaka 12 12 yego ubwo wari ugiye nko warutanya nko muri secondaire cyangwa kuya nigaga primaire natinze kurangiza primaire kuko nari umuswa natinze kurangiza primaire ugiye turiye ko ari umuswa nari umuswa n'ukuri none se ubu ngubu mbeshye nakundaga gusibira cyane niyo mpamvu natinze kurangiza primaire kuri 16 nari kiri muri primaire oya kuri 16 nari ngiye mu wa kabiri secondaire muri ngiye mu wa kabiri secondaire yego ehe ubwo rero warutubwiye ibya uko byagenze ku myaka 16 16 nibwo
nakundanye n'umuntu akageza kuza kunsura ku ishuri nkumva yuko ari umuntu nyine w'inshuti nta kindi kibazo gihari ariko arangije arambwira ati ndashaka kuzaza kunsura mu rugo nkaza kugufata na moto tukagenda ukansura tukamesa ukaza gusubira ku ishuri ndavuga nti nta kibazo ndagenda ngezeyo ibyambayeho nagahuma munwa aribyo ngiye kubabwira yego nagezeho bibangombwa ko turyamana njyewe nawe tumaze kuryamana arambwira ati rero ubu naguteye inda iyo umukobwa aryamanye n'umuhungu akava amaraso bamuteye inda arambwira ati eh niko yahise ambwira arambwira ati ariko ngiye twakundanaga nzi ko ari umusore ntazi ko ari umugabo wari ufite urugo yari umugabo ufite urugo yari afite umugore wundi utarajya kubyara ariko njyewe ntabizi mbona ari umusore arambwira ati ubu ngubu naguteye inda ndangije mpaga umukongo uko nemera kuba umugore uko ngubu nonese yahise akubwira ngo mubane yaguteye inda yigo yahise ambwira ati tubane wanaguteye inda ariko naho yishakiraga umwana mpa bukongo uko rero ku munsi wa mbere ntago wagizeyo ndakuvuga uti nari munyeshuri reka nsubire ku ishuri mbanza ibyo ntago nigeze mbitekerezaho kuko ni wacu bahise bambura ntago bahise bamenya amaherezo yanjye cyangwa ni irengero ryanjye wacu bamaze amezi ane yose bataramenya ahantu mba eh barakubuze barambuze nuko rero ubugumyaho ngaho nuko mba ngumyaho ngaho umunsi iryo joro naraharaye irindi joro rindi rya kabiri niryo nahuriyemo n'ibintu bindi ngiye kubabwira nuko uvuga ngo narabyutse njya guhaha arambwira ati hari ipfo aba amabotike wagenda ugahaha ndagenda nje nsanga hari umukobwa baricaye ku gitanda ndamusuhuza arambwira ati se uriva wabonye sister ndavuga nti nta kibazo nireka njye guteka kugira ngo arye ndagenda njya guteka ndarura tujya kurya ku meza arambwira ati ariko Oliver ati wibagiye kugurira umushyitsi atagafanta ko kunywa ndamanuka ngenda ngiye kuzana agafanta ko kunywa inje sanga bararyamye bari kuburiri yari mushiki we yarambwiye ngo ni mushiki wiwe inje sanga bararyamye bari kuburiri bararyamye ndamubaza ise ibi ni ibiki arambwira ati yewe ati uno ni umudada twakundanaga ni kuyo nito yavuze ngo ni umudada ngo twakundanaga ngo narindi kumusezeraho yarakiri aho ngaho nawe ahari nanjye ndaho ngaho yarakiri kumusezeraho yavuga ko yamusezeraga kuko yashatse umugore yego ari we wowe yego ndangije nibwo natangiye guhura n'ibibazo ako kanya nahise njya mu cyumba nibaza ibintu byabereye ku buriri biranyobera ndavuga se uburiri babusutseho amazi byagenze gute nibwo nagiye gute nibwo nahise mfata amashuka ndagenda ndayatarampa njya kuyamesa ariko ndavuga ngo ubwo ni ikintu kimubayeho bwa mbere ndavuga nibura yari arimo wenda aramusezeraho buraniko dore ko ntari nanabizi aho biva naho bijya ariko ndangije arambwira ati mbabarira ntago nsongera ati biriya byari bintunguye ariko nari nzi yuko wenda ngiye gushaka kugira ngo ngire ibyishimo kubera yuko ntago nari mfite ibyishimo nubwo nigaga mama wanjye yarashatse undi mugabo yari afite undi mugabo ari ibibazo biri mu rugo ndi kuvuga se tuzaba abagore babiri njye na mama mu rugo numva ni ikibazo nyine nkajya mpora mpangayitse cyane ndavuga ni kuva yanteye inda reka mbahanga wenda nanjye nzagira urugo rwiza nk'abandi ariko ntago nari mbizi yuko ari umusaraba ahubwo ngiye kwikorerera yego nibwo natangiye guhangayika rero nibwo natangiye noneho kubona umugabo icyaricyo mu by'ukuri kuva nashaka umugabo sinareka kugira ngo mbivuge ntago nigeze mbona urukundo rw'umugabo kandi yari gushatse gukunda mu by'ukuri niga byari uko nguko ariko nta nubwo twakundanye igihe kinini cyane twakundanye nk'igihe cy'ukwezi kumwe ukwezi kumwe kubera yuko iyo umuntu avuga n'ibihamya twakundanye ukwezi kumwe kubera ko twabaga hano haruguru hano mu Kiyovu ntago ari ibintu wajya kuvuga ngo ugiye kugira twakundanye ukwezi kumwe konyine gusa nibwo noneho natangiye kubona umugabo icyaricyo ntago nigeze mbona urukundo rw'umugabo sinzi nimba n'abagabo bagira urukundo bakunda kuko izina kwitwa Sheri ntago mbizi mu buzima bwanjye kumva ngo umugabo mwafata iminota ibiri mukajya kuganira ntago mbizi kubera yuko ibyo ngibyo bikimara kuba nibwo noneho nahise mbona umugabo uwo ari we
mu gitondo agiye gukura mikoti araza akambara neza nimugoroba yatahanaga n'umukobwa ngicyo narishije buri munsi se buri noneho nasigaye ngiyemeze nk'umuyaya wo mu rugo wo kwitwa gufuri ipanaro yo kugira ngo mbonaho kurara aho kuba kora ko nago nari kubasha gusubira mu rugo nabyihanganiyemo kubera ko abaturanye bajyaga bavuga batari ko se uriya mwana afite iwabo yaba afite iwabo umuntu akamwica kuriya urubozo kora yuko twabaga no kushinjwa umutekano ntavuze turi mu itangazamakuru nawe yabyibazijeho cyane bashaka no kujya bahamagara polisi ndavuga ni hoya nti nta kibazo umugabo wanjye ndamukunda mbaho ngaho ndu muyaya kugira ngo mumesere amashuka amaze kuryamaniraho n'umukobwa kugira ngo mbashe kubona ahantu ho kuba utinya gusubira iwanyu ntinya gusubira iwacu kugira ngo mbone ahantu ho kuba nahabaye mu rwego rwo kugira ngo mbone aho kuba kubera ko umuturanyi sinatinya kumuvuga bamwita mama Sharon aba mu Kiyovu niwe waruntungaga saa sita na ninjoro ntabwo yaguhahiraga ntabwo yajyaga mpahira yasigaga ibiceri 200 byonyine gusa akabisiga ku meza yaza yasanga ntabifashe akabishyira mu mufuka agafata ibindi desa bishyashya akabihashyira akabisimburanyaho ntabwo mama Sharon arabizi yarazaga nkabimwereka ndetse n'abaturanye narabiberekaga barabizi cyane yego ubwo buzima rero wabubayemo gute kuburyo waje kutubwira ko ufite abana babiri ketse niba atari we mwababyaranye nibo twababyaranye ubwo buzima bubayemo gute kuburyo wabyaranye abana babiri ni ukuvuga ngo ubwo buzima nabubayemo ahubwo nza gusama hashije amezi atatu yari yarambeshye ngo narasamye njyewe ntabizi nkomeza kugira ngo narasamye koko ubwo buzima nabubayemo nihangana ndi gusenga Imana none se ko yazanaga abandi badamu abandi bakobwa n'ubundi nawe mwaranaryamanaga cyangwa ngiwe nararaga muri salo reka nkubwize ukuri hari ibintu byinshi ngiye bambwira nkumva ni ibintu by'ibitangaza kuri ngenda numva byingo ngiyewe ntazi mu byukuri kubera yuko ntago nigeze uwo munsi bibi byo byarabaye nange urumva kuryamana nawe nk'iyo twaryamanaga nta rukundo nabaga mfite byabaga ndi kuvuga ngo nze kubasha kubona aho nza kuza kuryama ubwo rero ukomeza kuba muri ubwo buzima nkomeza kuba muri ubwo buzima ndabyandibuka yuko nabyadahari umwana wa mbere yego umugore w'uwo muyobozi nuko ari gushaka kunshika ngo nshake kumuvuga kandi si byiza kugira ngo ituvuga umuntu mu izina niwe wanjyanye kwa muganga ndamushimira naho ari Imana igimuha umugisha niwe wanjyanye kwa muganga yagarutse asanga agahinja kari ku kwezi kumwe yagarutse uruhinja rufite ukwezi yagarutse rufite ukwezi yari yaragiye yaragiye ku Gisenyi yarajyanye n'undi muhungu nari ngiye nawe kumuvuga nawe watanye n'umugore bose barigendeye yego umugore uwo mugore w'umuyobozi yageze ahambwira ngo ino nzu ndayiguhaye uzajyiberamo abwira umugabo aramubwira ati nta hantu Oliver twamujugunya turamujugunya he ntabwo asubira iwabo urabizi ko naragiye mbatekerereza ubuzima bwanjye bwose banambwira bati noneho ibere muri iyi nzu nta kibazo ubwo nagaruka zagaruka natagaruka kandi nawe uzihangana ndihangana uko nguko yagarutse avuye aho ngo ku Gisenyi baramutoboye amatwi afite yambaye amaherena yarabaye umustari yego warubayeho gute muri icyo gihe uwo mumama kandi ufite n'uruhinja uwo mumama ariyo mpamvu nkubwira ngo ndamushimira yarantunze cyane yego ubwo rero umugabo agaruka baramutoboye amaherena kandi afite umugore yagarutse yarabaye umustari yabindi bita umustari banasize hano ku nzara yagarutse yarasize inzara ari umustari yambaye iherena mbona uruhu rwarahindutse yabaye inzobe nyine nuko nguko umukomeza kuba muri ubwo buzima muza kububyaramo n'umwana wa kabiri dukomeza kugira ngo tubane uko nguko ubuzima bumeze uko nguko noneho yabaye nko mu mezi atatu asanze barampaye iyo nzu ndi kuyibamo asa nk'umuntu ucogoyeho gatoya ahubwo akazajya agenda ntagaruke akaza aje kwambara imyenda agasiga imyenda idafuze nkayimesa akambara akazagaruka nk'ejo bundi nimugoroba aribwo atashye ese wari watubwiye ko dutangiye ikiganiro watubwiye ko waruzwe ari umusore ariko yari afite undi mugore waje kubimenya gute ko afite undi mugore uwo mugore yaje mu rugo nawe
uwo mugore nawe yaje mu rugo namuzaza yiyoberekanyije arazaransa uhuzungu utarabyaraga arambwira ati bwo uyu mugabo turamusangiye nubwo ngubwo urahanga uwo mugore ni umurundi sinshaka kumuvuga izina ariko nawe wenda zambona ziyumva kuko arabizi arambwira ati uno mugabo turamusangiye uno mufata nabaziyiziri wanje ndavuga iti sa ntago namufata nabe nabwo ntago mbizi gufata nabo mugabo nuko uwo ngo rero uwo mugore babaye ngiye nkaho ndi gikoresho cyabo cyo kuba nabasha kubyara yabaye nkugiye kwibanira na wa mugore kobera kucyo bashakaga bari bamaze kukibona uko umugore yarazaga iwanje nkabona arakingwa araje afasha umwana aragiye ntago agatwara umwana akatwara umwana akavuga ati wibuke kuno umwana ari uwo mugabo wanje ntago nari kuvuga ari kunkubita kuko nambaraga nagiraga n'ubu ngubu kandi nambaraga ngira umwana akamutwara nyabitekerereza abantu barambira bati uje umwihorera nta kintu azamutwara nta kintu azamutwara uje umwihorera mutwara nyuma kaza kumugarura umunsi wa mbere ubimenya ko yarafite undi mugore ntago umwegeza mubiganiraho mubaza uti bya kubera iki wabigenje gutya n'ukuvuga ngo nabimenye yuko yarafite undi mugore ntwite noneho nyirizina ufitinde yego nta kundi kuntu nari kubigenza nta nahandi handi nari kujya uko najatse kugira ngo mbimubaze arangije arambira ngo gusa urumva ibyo ngibyo ari ibintu birenze koko cyane wori kuba nari mfite undi mugore sa rubwo bikubangamiye nukuvuga ngo nuko nguko nahise mbyakira yuko yarafite uwundi mugore nahise mbyakira ntabwo twabashije kugira ngo tubyumvikanaho kuko ndibuka ko nashatse no kwiyahura ushatse kwiyahura iyi nashatse kwiyahura none se umuntu ashobora kwibaza wa kubera iki washaka kwiyahura kandi wari usanzwe ubizi ko afite utwo tuntu n'undi two kuzana abandi bagore mu rugo uzi ikintu cyatumye nshaka kwiyahura ubundi nashatse kwiyahura bwa mbere nkibona wazanya abo bakobwa nongera gushaka kwiyahura nkibona yuko yari afite uwo mugore nibwo nahise ntekereza yuko nshobora kuba ndwaye sida uko nahise ndeba ibintu akora byose ndavuga umuntu ubu ngubu ni muzima koko ndavuga nawe kugira ngo nzajye kwa muganga sanga naranduye sida ibirutwa nuko namanuka nkajya mu muhanda muri kaburimbo muri kompanyi nkahita ndyama mu modoka ikankubita bamfashe ngeze ahantu heruguru ya kompanyi ahantu hafi muri botike mo hagati ya gicikiza ahantu ku mugezi bitaga gicikiza bamfashe ariho ngiye kuri kaburimbo ngiye kuryamamo Wumva ushaka kugira ngo wipfire. Numvaga nshaka kugira ngo nipfire. Numvaga mbese ubuzima none numvaga ubuzima mbwanze numvaga ubuzima mbwanze. Yego. Aha urumva rero komeje kuba muri ubwo buzima uyu munsi watubwiye ko mu atagihari. Mwaje kumarana igihe kingana gute? Twaje kumarana urumva ko twashakanye mfite imyaka 16 yapfuye ngize imyaka 20. Mwamaranye imyaka ine gusa? Yego twamaranye imyaka ine gusa. Abumva abana bari bakiri batoya. Bari bakiri batoya. Ariko ntekereza ko bakuze. Barakuze umwe yarakoze ejo bundi cya leta mu wa gatandatu akandi kari kwiga mu wa gatatu. Hari ukuntu dutangiye ikiganiro waje kuvuga ngo ntago nzi urukundo rw'umugabo sinzi niba abagabo bagira urukundo kugeza n'uyu munsi ntago uzi niba koko abagabo bagira urukundo. Ni ukuri kuyarareka nkubwiza ukuri. Nta rukundo bagira. Yaza kubagira urukundo yari kuba yararunyeretse ariko ashobora kuba ruriyo ntabwo bivuze ko abagabo bako bameze reka nkubwize ukuri njye nabonye bose ari bamwe bose mbashyira mu ishusho imwe Imana ijye imbabarira wenda gucira abantu imanza ariko reka nkubwize ukuri umugore ntigeze nkundwa sinigeze ngira iminota ibiri yo kuba naganira n'umugabo wanjye ngo twicare ngo tuganire kuganira n'umugabo ntabwo byigeze biba nukumbaza ipantaro iyi ningirameshe ntirameshe iramanitse urukwaturu nguru uze kuza kurumeza mbese nari meze nk'umuyaya mu rugo hari igihe njya ntekereza se buriya n'abandi niko bibabera ese n'abandi buriya siko bimeze wenda bagatinya kubivuga Nose ntawe umuganira ngo umenye ubuzima bwabo. Aba mama. Nyine hari ukuntu tuganira akambwira ati nukuri ati umugabo wanjye ati ni byiza ata bimeze neza nkumva. Ariko ngiye nkumva ni inzozi. Ngiye mpita mubwira ati ngiye ibyo ngibyo buvuga. Shobora kuba ari nk'ikinamico uri kunyinira. Ngiye numva ari nk'inzozi. Kubera ko ngiye nukuri kuyara ntabwo byigeze bimbaho. Hari ukuntu ujya kumva umugabo wenda gutya mu gipangu ahantu wenda muwa mukodesha kumva umugabo abwiye undi ngo sheri mpita numva bimeze nk'ibintu bibane hari n'igihe mpita nseka ku buryo wenda tuba twarabiganiye akavuga ati none se kutangajwe no kumva umuntu yitwa sheri avuga ati ngiye ibyo bintu ntabwo mbizi mu gihe nabayeho ntabwo nigeze numva ibyo bintu umugabo abimyita niyo mpamvu nkubwira ngo bagabo nta rukundo bagira wigeze ugerageza wenda kuba wakundana n'undi muntu ntabwo nari gukundana nawe kubera ikintu ngiyewe kimbamo hano mu mutima wanjye ni ikintu cyo kugira ngo ndere abana banjye mbone wenda ko Imana yabakuza
ariko ikintu cyo kuvuga ngo ngiye gushaka umugabo ngo ngiye kongera gushaka umugabo oya bivugiye hano ku itangazamakuru kubera icyo umva utashaka undi ni kubera urugo nagize ukuntu rwari rumeze mba numva ariko n'urundi rugo rw'undi rwaza rumeze noneho ibaze kugira ibikomere bibiri uwa mbere yarankomerekeje gusa urumva nahita noneho ngiye kwiyahura bikarangira nkapfa n'abana ntanabareza abana banje ariko uri nta nuba ko ngiye nago numva impamvu udashaka kumva ko hari abantu bafite ingo nziza ingo nziza ziriho ndanababona nuko zidutakubera kuba wumva ko ntago rwakubera reka nkubwire buriye umuntu atinya ishyamba kubera icyo aba yararihuriyemo naryo ugiye mu ishyamba ntuhuriramo n'igisimba wahora wumva yuko ishyamba ari ryiza ariko warahuriyemo n'ikintu kikagukanga rya shyamba iyo ugiye kujya kuricamo hora uvuga uti ya nyamaswa ndayisangamo nibyo ngiyewe byahise binjyamo rero bimbamo nuko nguko nisanze bimeze ariko umuntu ashobora kuvuga ati buriya nuko yenda yarakira umwana ku myaka 16 urumva umugabo yapfuye afite imyaka 20 nubundi wari ukira umwana wenda ntago wari uzi iyo biva niyo bijya ariko uyu munsi warakuze umuntu ashobora guhita arebera ngo akavuga ati ko yarakira umwana bura ntago byaba ari iby'ubwana uyu munsi ko yakuze ntago yakundana kandi bikavamo reka nkubwire ntago byakunda ngemba numva bitakunda muri njyewe ntago byakunda rwose nkubwiza ukuri pe nonese uba wumva ubu buzima waramaze kubusetinga ngemba numva Imana imfashije nkarera abana banjye abana banjye bagakura wenda nazarera buzukuru mba numva nzarera buzukuru abandi bana ntabyaye ngemba numva narera buzukuru wumva ukuvuga ngo gushaka umugabo oya wumva nta mugabo ukeneye Imana izangirira neza ku kindi dore ndi imbere yayo ariko ibintu byitwa umugabo ya rwose hoya rwose n'abanyumva babyumve hoya rwose hoya rwose n'ukuri hoya urumva ko mu minsi mike ndabona uraza kugaruka wahinduye imvugo uvuga uti tinyamara ndabona bya bintu bishobora kuba ntabwo byakunda none se mu mezi mu myaka 8 maze ubu koko mu byukuri ure hari ikintu nkunda gukora iyo umpamagaye wenda yatwara nasenganye nk'ahantu wenda nkatanga nimero za telefone mu giterane runaka nagiye kubwirizamo ahantu nagiye kubwiriza ukamamagara nkumva ijwi ni umugabo mpitambanza kukubaza urashaka iki urinde urashaka iki twenda ndashaka kunsengera urwaye iki nkakubaza wahubura ukereka ngo usengere none wikurikiranye umpamagara mpitankubwira ngo ntuzongere kumpamagara kubera ko mba nanga yuko wazanjyana kandi muri biriya njye nifitiye ibyanjye numva ngo ikibazo ntabwo ntushaka kujya mu rukundo oya ntabwo nshaka kujya mu rukundo urukundo ntabwo nshaka kurujyamo kubera ko ibyambayeho mu rukundo narabibonje ibintu byawe ko numva bikomera ntawe utinya ishyamba atinya icyo barihuriyemo atinya icyo harihuriyemo nacyo ariko nanone ntabwo twakurengereza ko harimo ingo nziza kandi urukundo rushoboka reka nkubwire nakubwiye ko napimaga ibiro 65 nshatse ngera ku biro 45 ibyo bintu uri kubyumva uri kubyumvisha ukuntu nanganaga ubwo se urumva ushaka ko nanone nzongera nkamanuka nkava uku nguko Imana iri kungirira neza iri kumbyibushya nkongera nkamanuka hoya ntabwo nshaka gushaka umugabo ariko Oliver ntabwo ari wowe mudamu wa mbere waba ugize ibibazo mu rugo kandi ugashaka undi mugabo wenda bikaba byagenda neza niba ko ibyo bintu bwaba ari ubwa mbere wabibonye ntabwo byaba ari ubwa mbere mbibonye ariko ngewe ntabwo nshaka kuziterera abana agahinda kuki abo bantu utabafatiraho urugero ntabwo nshaka babikoze kandi bikabahira bariya wenda niyo mahirwe yabo kubera ko amahirwe y'inyoni ntabwo ariyo y'inyamanza ngewe rero kubera ko mpora numva mfite ubwoba bwabyo numva mpora mfite ubwoba bwabyo ntabwo nabikora ahubwo numva nshaka kugira ngo nzirerere abana ntazabatera agahinda ibaze ndamutse nshatse undi mugabo namara kumushaka abana banjye nkabatera agahinda nanjye nkangira ibindi bikomere oya ntabwo nshaka kuzongera gushaka undi mugabo mbega wowe wasetinze ubuzima bwawe ntawe ushaka kurebera reka nkubwire hari abantu njya mbona batandukanye n'abagabo babo nkabona bashatse izindi ngo ariko buriya nuko tutaramenya ibyazo nabyo mbere gatanga dushobora kuzabimenya kuba arashatse umugabo wenda mugatandukana wamara kugira ngo mutandukane ukumva yuko wenda ugiye gushaka urundi rugo wenda ruzakubera paradizo kandi ufite abandi bantu njyewe ariya abantu ntabwo njya mpuza nabo nta nubwo birangira mbyemera cyane ese Imana itandukanya abantu
cyangwa ubwo wa muntu uramufata ukamusengera kugira ngo mubane. Ntago njya mbyemera. Mani mbabarire kubivugira ku itangazamakuru, ntagira umuntu wenda untera ibuye. Ariko wowe nta n'uburi muri icyo cyiciro. Kuko kuko umugabo wawe ntagihari, ntago mwatandukanye ngo nago twa nago umugabo wanje ntago agihari. Ariko ndinzi isezerano nta rubanza gifite. Ariko ndinzi isezerano ry'abana yuko ndi kumwe n'abana banje. Ry'abana banje ndabakunda kuruta ibindi bintu byose nakunda. Oliver, mu buzima busanzwe ratugutsinda umuvuga butumwa. Nibyo nkora. Bivuga ngo uwumva ari yaguriye ivuga butumwa kugeza ku mpera y'ubuzima bwawe. Cyane rwose. Kugeza ku mpera y'ubuzima bwanjye numva nshaka gukorera Imana cyane. Kuruta uko najya muri byo ngibyo bikajya kundangaza. Numva nshaka kugira ngo mvuge Imana, mvuge imirimo n'ibitangaza, mvuge ahantu Imana igenda ikura umuntu n'ahandi hantu Imana igenda ishyitsa umuntu. Wumva udafite ubwoba ko bashobora kuzibaza impamvu wahisemo iyo nzira cyane ko bashobora kuvuga ko wenda ushobora kugusha abagabo b'abandi kuko nk'umugore w'ibana akenshi bahita bashyiraho akabazo. Ntabwo ubwo bujye bugira. Njyewe niyo bavuga iyi saha ndi kuvuga Imana, umuntu akaza akamvuga ndimo ndavuga Imana. Umuririmbyi yaravuze ngo nta soni mfite buretse iz'ibyaha byanjye, byonyine mfite icyanjye nterwa ubwoba n'icyaha nshobora kuba nakoze cyonyine gusa, ariko nzi yuko nta cyaha mfite. Naba nka wa muririmbyi ngo ngende umukristo nzahora ndiwe mu bihe byose. N'ubundi si ubusi bavuga, n'ubungubu baravuga. N'ubu baravuga ariko nta kibazo. Oya, nta kibazo bijya binera. Bashobora kukuvuga ntuwumve ariko nago, cyangwa ukumva ariko nago bareka kwibaza ukuntu nsagura cyakuntu mbaye uko nguko. Bashobora kubaza se uriya mumama no gukorera Imana cyane, se akora iki, ariko n'ukuri no gukorera Imana cyane. Yego. Uretse kubura umuvuga butumwa, hari ibindi bintu ukora mu buzima busanzwe? Akazi gasanzwe. Njye kuba nduvuga umuvuga butumwa, ntago ndi umuvuga butumwa udakora, ndi umuvuga butumwa unakora. Magazi gasanzwe. Ni ukuvuga ngo nakubwiye ko naciye mu Buyede, umugabo amaze gupfa. Ruriya rusengero rwo kwa Rugamba, ruriya Rugamba aranzi cyane. Hariya ku Gisozi hari hasi kwa Rugamba. Rugamba aranzi cyane, aranzi cyane. Ni naho usengera? Oya, sengera hano muri Revelation Church. Ariko Rugamba aranzi cyane cyane, ariko cyane kuko ruriya rusengero ninjye narutangiye ndukoraho Ubuyede. Noneho arambona intoki zatemaguritsemo hano hagati, araza ngirira imbabazi cyane, aravuga ati Oliver, nimuzongere kuzajya mutuma ko Ubuyede muri simu, mujye mumureka yirirwa kubura kino kibuga cyose. Yego, ntangira kuzaba nkubura ikibuga cyose ndimo ndakora Ubuyede. Nabikoze nanga kugira ngo abagabo bazancuke, kugira ngo banjyane mu ngeso mbi. Nabikoze nshaka kugira ngo ndebe ko abana banjye babaho, nanjye nkabaho, nkabona icyadutunga, ko nakodesha inzu, ko abana bakwiga. Ibyo byose nabikoze nanga kugira ngo nzasubire muri za nzira zitwa urukundo. Kugeza uyu munsi niko akazi ugikora cyangwa waje kukareka? Kugeza uyu munsi, kubera yuko no gusaza niko navuga, nubwo bwose mfite 28. Kugeza uyu munsi ntabwo ari ku kazi nyikora. Kugeza uyu munsi mfurira abantu iyo ntagiye mu ivuga butumwa. Umpaye bitatu ndagenda nkamesa, mpaye bibiri ndamesa, ayo mpaye ndamesa mbikora kugira ngo abana banjye babeho, mbikora kugira ngo mbashe kugira ngo ninjye no mwivuga butumwa mbashe kwitegera. Njye ntago ndi wa muvuga butumwa babwira ngo uzaza ahangaha kuvuga ubutumwa ngo muranegera. Oya, barabizi, barambona ku itangazamakuru, barabizi ko nagiye kuvuga ubutumwa mbasha kwitegera, kubera ko nanjye mba nakoze. Nk'iyo mese nka kabiri mu cyumweru mba nabonye itike, wenda nabonye wenda n'icyatunga abana. Yego, niko kazi nkora kumesa. Niko kazi gatungiye abana. Kanungiye abana n'ukuri. Ubuse uretse impano ivuga butumwa, indi impano igera mu buzima busanzwe? Ndaririmba. Kubera ko nibuka ko ntangira kuririmba byatewe n'ibihe nari nanyuzemo. Yego. Uzi ko natetse umupira nkagira ngo ni ibiryo natetse. Uwo munsi nibwo nize guhimba indirimbo. Uwo munsi nibwo naririmbye. Utetse umupira gute byagenze? Ni ukuvuga ngo twari tumaze iminsi ibiri tutarya n'abana turi mu gipangu kandi abandi batetse. Noneho buriya Oliver, ngira ikintu cyo kwihagararaho cyane. Kuba
nakubwira ikibazo kindi mu mutima wanjye ntabwo bishobora kubaho. Kuba naza nkubwira ngo navuga se ni nkubwira ngo wama uravuga ko ngiye kugusaba. Natetse umupira kugira ngo mbashuke kugira ngo baryame. Ndawuteka ahubwo ngira ngo nakizemo amazi. No nta amazi nari nakizemo. Nkushyize kumbabura nari maze gutira umuntu. Nkushyize kumbabura bihita bishya hano hanga. No ntangira gufata style. Uzi gufata style aguye ku mwana w'imyaka 3 kugira ngo abana batazabona hano kunda yawe. Urashyanga hano. No mupira wonyine se. Ubundi mu gishoferi ngiyewe ndakubwira ibintu nka guhana ubuhamya bwaho byabere mu gishoferi abantu bita mu gishoferi banyitaga rupira mu gishoferi ubona mu gishoferi cyakagogo banyitaga rupira ahantu hose nitwaga rupira mu gishoferi mu kiyovu nitwaga rupira ku izina rupira uvuze uti izina rupira avuga ati ni wa mama musiga gukorera imana bita Oliver cyane uko nitwaga rupira nza kugirirwa ubuntu n'Imana barano baranyambika mu byukuri nkubwiye ngo nzikwigurira imyenda nabangiye kubeshya imbere y'itangazamakuru nabangiye no kubeshya ndi imbere y'Imana wambara gute nambara rumbanyambitse uzimana yanize umuntu araguhamagara akubwira ngo hari umwenda muri garde robe nta cyambara noneho rero ngiyewe hanukuntu nsengera umuntu namara gusengera umuntu akambwira ati narakize cyangwa bya bindi twasengeye ngwino dushime Imana njya kubona nkabona yagiye agura kado y'umwenda aranyambitse njya kubona nkabona guza igitenge gihenze ntago njya bajya banyambika London ndabashimira aho bari nabo nuko nari gushaka kubavuga amazina kuhera itangazamakuru ariko ndabashimira njya kubona nkabona yaguza igitenge aranyambitse nasohoka mu nzu kabona yuko ngiye kuvuga ubutumwa ngiye kwamamaza Imana nsa n'umugore usa neza cyane yego nivanga ugiye n'impano yo gusengera abantu ngo ngubwo ibyifuzo by'abantu cyane rwose cyane nuko kwakundi kubera kurinda umutekano w'umuntu utajya kwamamaza umuntu gutya kuri kamera ariko hari abantu benshi cyane muri uno mujyi wa Kigali hari abantu za Rwamagana hari abantu benshi cyane nasengeye kandi Imana ibagirira neza yego yego aha Oliver urakoze cyane kuza kudusangiza ubuhamya bwawe urasanga ubutaha uzaza kutubwira uti nyamara burya cya cyemezo nisubiyeho oya cya cyemezo nicyo cya cyemezo nicyo icyemezo nakubwiye nicyo nicyo nafashe nacyo reka tubihe iminsi reka tubihe igihe hari umuntu ugivuga ngo reka tubihe igihe ubwo cyaretse ari Imana yaje ikabivuga nanone kubara ko tutajya tuninira imvugo y'Imana twubaha Imana ari Imana yabivuze bwo yabizi kwizabigenza ntacyo uzagaruka tubwire uti buri Imana nyamara yabihinduye Imana hari ikindi yavuze. Ya eh birashoboka wenda ntago twa birashoboka. Aha uri vorokose cyane. Reka ngushimire ko waduhaye ubutumwa ariko umuntu ashaka guhita yibaza ese isomo riri mu buhamya bwawe ni irihe? Ushaka gusangiza abantu. Kugira naho dusoreze. Ni ukuvuga ngo isomo riri mu buhamya bwanjye. Buhamya bwanjye nubwo kwihanganisha abamama. Yego. Ndi nago ari abamama gusa bahura na risike nahuye nazo n'abagabo bahura na risike nahuye nazo ni ukuvuga ngo rero isomo riri mu buhamya bwanjye ni ukubihanganisha ahubwo bagahagarara ku Imana yavuze ni ukubihanganisha bagasenga Imana by'ukuri apana kugira ngo tubeshye ngo turimo turasenga Imana tudasenga Imana kubera ko iyo usenze Imana Imana ikugirira neza Imana iratabara njye nabwira abantu bose banteze amatwi barimo baranyumva kugira ngo twubahe Imana dutinye icyaha ndetse n'igisa nacyo kora kuye watinye icyaha Imana ikugirira neza ndi kwihanganisha abamama bashobora kuba barahuye n'ibibazo nk'ibyo nahuye nabyo icyo nababwira ni kimwe kango bafite ibirenze ibyo yange nahuye nabyo cyo nababwira ni kimwe nuko bakwegera Imana bagasenga kuko Imana niyo yonyine imaro itanga umunezero nkuko umunezero mfite no ukuye ku Mana uri wakona kubwira ko napimaga ibiro 45 ubu munezero mfite kuba mbyibushye uko nguko ni umunezero mfite gusa ni cya gikomere Imana yagira nyomora iragenda iterekamo amahoro yego nabagira inama kugira ngo bihangane bashikame basenge yego aha uri vorokose cyane reka ngushimire cimeye nabadukurikiye habaye hari uwifuza kugira icyo yakubaza wamuha nimero ubundi ukadusengera dusoza yego nimero yanjye ni 078 38 65 294 yana kuri WhatsApp 078 38 65 294 iyo nimero bano kuri WhatsApp yego wadusengera n'uri tugasoza
Reka twubahe Imana dusenge. Mana turagushimiye. Aka kanya tugushimiye yuko wabanye natwe. Mu izina rya Yesu Kristo watugiriye neza. Reka imbaraga z'umwuka wera rero zimanuke zibane natwe kubera yuko wabanye natwe dutangira iki kiganiro. Tukaba tugishojeje. Mana turagushimiye. Ayi wenya kubaho Imana reka wamamare ku buzima bwacu. Reka wamamare ku buzima bw'umuntu wese ugiye kubona kino kiganiro. Mana umugirire neza umubere inkomezi muri byose. Mu izina rya Yesu Kristo abarwayi bazabona iki kiganiro bazakire. Abafite intimba n'agahinda bazabona iki kiganiro uzabomore bikomere. Mu izina rya Yesu Kristo mana ndasenze. Reka umuriro w'Imana umanuke. Reka mwuka wera w'Imana ugende ugere ku mpera z'isi. Mu izina rya Yesu ubudahangarwa bw'Imana bumanuke. Rerevo ya sire. Tutaya mini grere shaini gloria. Uri Imana igira neza. Tabara abantu bawubarengere. Abafite intimba n'agahinda bamari intimba n'agahinda. Kukuri Imana ishobora byose. Mana ndagushimiye rero. Ndaguhimbaje kubera hose icyarimwe. Ukaba ugiye kutugirira neza. Neza y'urukundo rwawe. Bikomeze bibane natwe. Mu izina rya Yesu. Amen.